ikibumbano cy'umugore n'umwana cyo kulompo ya KBC ubasigaye bita lompo ya Convention Center kiri mu bibumbano bizwi cyane mu gihugu ndetse no hanze yacyo bitewe n'ahantu giteretse ndetse nuko gikozwe iyo ugeze mu rugo rw'umunyabugeni wagikoze twagira mu ngu Filemo aho atuye mu kagari ka Kamukina umurenge wa Kimihurura akarere ka Gasabo umujyi wa Kigali usanga hari ibikorwa by'ubugeni n'ubukorikori ndetse n'iby'ubuhanzi nk'umunyabugeni ufite imyaka 56 y'amavuko avuga ko yakoze icyo kibumbano nyuma yo gutsindira isoko rye byatanzwe n'umujyi wa Kigali mu mwaka 2021 uyu munyabugeni ufite impano zidasanzwe zirimo gushushanya gukora ibibumbano kuririmba ndetse no gucura avuga ko yakoze iki kibumbano ashingiye ku gaciro kari kamaze guhabwa abagore n'abana agakana yivuye inyuma abagishakira izindi nyito cyangwa ubundi busobanuro akavuga ko ibyo atari byo kiriya kibumbano ngo kirimo kureba muri karitsiye zijya muri Uganda ugasanga bamwe babyitirira amateka y'igihugu ngo wasanga ari umukuru w'igihugu icyo gihe nyine yahungaga ajya Uganda ari mama amufashe ku kuboko ibyo nibyo bivuga nk'uko nguko nkawe nyiri gukora kirya kibumbano wabamarizie munge nke ngo abasobanura gute ibyo nange nigeze kubyumvaho ariko icyo nabivugaho nuko ntaho bihuriye n'ukuri no kuvuga ngo iyuhimbye igihangano hari gihe kivugisha abantu amagambo menshi ariko wowe muhanzi wagihimbye wumva ahubwo biguteyishema kuko igihangano yuko kigenda kirushaho kuvugisha abantu amagambo menshi niko ujya wamenya ko wahimbye burya igihangano gikomeye naho ubundi biriya nibyo abantu benterpreta ku giti cyabo ariko nta bwari byo ahubwo twashatse gushushanya umunyarwandakazi w'ubu umunyarwandakazi uteye imbere umunyarwandakazi wemerewe kujya no mu birori ntahore mu mirimo y'igikoni gusa ari nyiramiriho cyangwa wakazi ke kabe ako kubyara gusa ahubwo umunyarwandakazi ufite uburenganzira bwo kwiga no kugera kuri ku matwi iterambere kimwe n'abagabo mbese impinduka hagati y'umunyarwandakazi wa kera n'umunyarwandakazi w'ubu nubwo butumwa gusa bukubiyemo naho ibindi byaba ari amagambo abantu biyongereraho anemeza ko uyu mugore n'umwana yababumbye mu gihe cy'iminsi 30 gusa akanavuga ko afite imenyetso simusiga byuko ari wakibumbye mu gihe hari abashobora kukiyitirira hari ibimenyetso byinshi bya bihamya hari amafoto nagiye nifotora ndimo nyikora hari katoriye gato nari nakoze aho nari ndimo nyikorera kuri KBC kandi uretse aya mafoto atanu angaragaza ndimo nyikora hariya kuri KBC hari n'ibindi bimenyetso bindi simusiga byerekana ko ari je bayikoze ikindi nuko iriya monima irasinye iriho isinya yanjye buriya iri ahantu jyewe nzi igihe icyo ari cyo cyose nshobora kuyerekana Uyu munyabugeni wabumbye ikibumbano cyo kulompo ya KBC anavuga ko afite ubushake bwo kwigisha ubugeni urubyiruko ariko akabona amarembo agifunze kubera mikoro make nakigishije urubyiruko mbinyujije nko mu ishuri ariko nta muryango ufunguye mbona ubugeni bwanjye iyo nza kuba mfite uburyo nakagiye mbwigisha nabo kunyundo nkuko nabandi bagenda batanga ubumenyi bafite bakabuha abanyeshuri umugore w'uyu munyabugeni uretse kuvuga ko umwuga w'umugabo we wabagejeje ku iterambere igaragara anashimishwa no kuba ari umugore w'umugabo wakoze igihangano cyamamaye mu gihugu no hanze yacyo numva byo rwose ari ishema rikomeye cyane nkanjye ndetse numva n'abatari babizi iyo mpageze numva nabi babwiraho kuba ari umuntu bamwe baba batari bazi nk'iyo mbivuze cyangwa nk'iyo babyumvise no kubana no ku mashuri abana bacu bajya babitubwira buri muntu wese ahita dutangarira akifuza kutureba cyangwa n'abana akifuza kubareba ubwo rero bahita babitwubahira cyane uretse kuba yarakoze ikibumbano cyo kuri KBC uyu mugabo anafite ubundi bukorikori aho yakoze moto mu igare nyuma kanakora moto yaje kwitirirwa izina rye akayakira plaque ndetse n'ibindi byangombwa ubu ikaba iri mu muhanda igenda ubu akaba nageze ku rwego rwo gukora kajugu jugu n'icyuma gihuri bishyimbo ubwe avuga ko amaze kugurisha ibyuma bibiri mu gihugu cya Kongo uretse ikibumbano cyo kuri KBC uyu mugabo amaze no gukora ikindi kibumbano cy'umugabo w'icyamamare ku isi uzwi ku izina rya Richard Kant kiri mu ngoro ndangamurage y'u Rwanda iri ku muhima Edimwerekande Royal TV